Hello, mumeze mute? Umeze neza? Nanjye meze neza nakirwa kenshi. Ukuntu mba numva niriye sha, wagize umuntu ubyumva. Yagiye atavuga ati ubundi wowe. Wagize umuntu urumva ukuntu mba nigize niriye. Ikiganiro bigenze kuri kandi mba nashyuka. Mba ari ukuvuga iki? Ese ni uko mba ndi kuvuga ibintu by'ibishitani n'ibyo kungura? Cyangwa ni uko mba nishyizemo ko n'ubundi kuko nsigaye mvuga ibintu mva biri kuba navuga ukuntu ngo yishyiramo ngo umutwe wumva wagira ngo umutwe urimo uracya. Ibyo bintu twabisobanura gute ni danje. Sokora subscribe nimba warayikoze, nongeye kugushimira. Niba utarayikora nicyo gihe cyiza kuko ndakeka ibintu umaze kumva ni byiza kandi ni byinshi. Sipo umukobwa wanyu Jobe n'ubundi bisanzwe ni ibintu bisanzwe kuba muri kumwe na Jobe ahangaha kuri Betqueens. Turabakunda kandi twishimira gukorana namwe buri munsi buri munsi. Sasa story njye banje kubaha story na n'ubu ndacyari kuyibazaho, ndacyari kubitekerezaho, ndacyari bintera ubwoba se cyangwa simbizi. Gusa namwe nk'abantu mwambwira mwanya nshyira kuri Instagram Jobe 250 cyangwa Betqueens cyangwa kandika muri comment ikintu kikubangukiye nicyo wakora, cyangwa se wajyana kurushaho kugezaho ubutumwa bwiza ukaba watwandikira nta kibazo. Njya ngira gutya ntarota. Noneho ikintu kurota nta muntu utarota, ni ibintu rusange. Ariko ikintu kinyobera kikanantangaza ni ukuntu ndota ibintu bimwe kandi buri munsi, buri munsi cyangwa se byakabya nako byagabanya bikaba gatatu mu cyumweru. Nagize gutya umunsi umwe nari ndi kureba filime, hazamo abantu bisera amafilime meza aba arimo romantike ku buryo ibintu nabibona cyane, nta bintu byo guhisha ngo bacisha ku ruhande. Ibintu byinshi ukabibona byakozwemo, ukabona abantu barongoranye gusa nyine bitandukanye n'amapornografi, ntabwo ari byo byo, ntabwo ari byo. Ngira gutya mu cyo gihe narebye iyo filime njya kuryama. Ndaryama. Ndaryama. Simbyutse. Nsanga igitanda cyatose. Ndibaza se ko nzi ko nigeze kureba filime nkumva ncyukwemo. Naba naje kuko njya kenshi ncyukwenda. Nyine njya kunyaraguzwa buri kanya buri kanya buri kanya buri kanya. Ndibaza se. Naba ninyariye. Ariko nakora ku mashuka ubundi ari ibintu bibiri bitandukanye. Buriya kunyazwa no kunyara ni ibintu bibiri bitandukanye. Inkari n'amazi asanzwe yo kunyara ntabwo ari ibintu bisa. Icya kabiri, amazi asanzwe ntago agira, ntago nshobora kuvuga ngo agira nyine impumuro runaka. Ahubwo inkari zo nyine ziba ari inkari, si mubyumva se. Icya kabiri, inkari ukuntu ikizinga cyazo kiba kisa. Nanone uburyo ziba zihumuramo cyangwa zinukamo ni ibintu biba bitandukanye. Ntabyutse sindavuga. Naba ninyariye kubera gushyuka cyane. Kwa kundi nyine umuntu aryama akarota akavuga ati wasa narose ndi kunyara ngo nyara. Birancanga. Sinabitinda ubwo ndavuga ati wasanga nyine ninyariye. Nta wamenya wasanga nanjye no kurwara ntangira kugira ubwoba. Ibyo bibaho. Hajyaho umunsi wa kabiri kuko haciyemo umunsi umwe. Ariko nanone icyo gihe numva ngize ntabyutse numva navunaguritse, avuga ati wasanga narose ko kundi umuntu arota nabi n'ibiki, kwa kundi umuntu aba anashikagurika. Numva ari kumva amaboko yavuyemo kuva mu itako ntabwo ameze neza. Avuga ati ubwo nyine ni kwa kundi umuntu arota ibintu ashikagurika yiruka agira ameze nk'umusazi. Ugasanga nyine byari ibyo mbica amazi mbere ngaho ndavuga ati wasanga natangiye no kurwara nangiye kunyara. Ibyo biva hacamo umunsi umwe hakurikira undi. Noneho mu by'ukuri nta filime nari narebye, njya kubona mbona mu nzozi. Hari ukuntu nyine tujya tugira abantu dukunda mu buzima b'ibyamamare bagiye batandukanye, si ngombwa kuvuga izina ryiwe ariko njya kubona mbona mpuye n'umuntu bitewe n'ukuntu ukunda n'ibiki
mona wakunda umuntu icyamamare cyangwa se anasanzwe azi yamufitiye crush, mbona kwa kumenyane kwa abantu baganira bagakunda na bagahuza birangira turongoranye. Anandongora pe byanyabyo biri official mu nzozi. Noneho urabizi hari ukuntu umuntu arota ibintu iyo uri mu nzozi, ubundi uba wumva ari byo uba wumva. Noneho akenshi niyo urose ibintu bibi ukumva bikugiraho ingaruka, niyo uryamye ku buriri gutya umuntu muraranye arabibona arabyumva, babona uri gushikamuka nyine wabuze amahoro wenda kwitura no hasi. Nanjye noneho umuntu ukuntu yandongoraga ukuntu yankoragaho nkabyumva neza nk'ahatari inzozi. Noneho ikintu cyanangaje muri byose ni ukuntu yandongoye ageza kuri steps yo kunyaza, aranyaza pe ndanishima ndanabikunda. Noneho si bwongeye si bucyayi saciyemo umunsi umwe nsanga ibintu narose ni ukuri. Ndavuga se mana, hari ukuntu tujya turota inzozi tukazibagirwa. Ndavuga se byaba ari byo byambayeho bwa mbere, kuko nari naraye mu mafilime naryamye nanatinze niriwe no mu kazi nkaba narota yibagirwa neza ibintu nyine ukuntu byagenze. Ndongera ndasuzuma nanone nsanga nanone bimeze nk'uko bwa mbere byanyanditse. Ibintu ntabwo biba sinjye ndavuga toya si namagiye ese umuntu ndota kwaba ko nanamuzi na n'ubu numvisha amakuru iyo bari kumuvuga ubu ngubu yaba ari ibigira navuga ati nigiyemo. Tongera ndatekereza ndavuga kareka nceceke nirirwaho maze bisanzwe sininyarire bisanzwe biraho ngo ko niriwa kuko nta ndwara ngo yatunge n'imyumvire n'ico mvuga ati menyaye kuri kujya ongera muri iryo joro. Noneho nimba ari ukwiriye gutekereza ku kintu wa muntu aragaruka aragaruka ko noneho buri gihe bisa nkaho aza mwishimiye namushege kubera ko nundi hari ukuntu wara crashinga uyu muntu ako nta bundi buryo wabigenzamo. Aragaruka ibintu twongera tubitangira bundi bushya, arongera abikora nk'uko yabikoze noneho asa nk'unarenzaho kurangira ngo abantu ibi bintu babikoze neza barabizi ubutaha aragaruka kongera akabikora biri perfect. Nawe niko byagenze araza arangira aranshi aranyaje mu by'ukuri ndongera ndabyuka nsanga ibintu ndavuga ati noneho reba ukuntu ibintu bimeze uwambana nanika buri munsi ntiyanseka tanega umugambi wo gushyiraho yantuza njya kuyigura yakwire kugira ngo isukeeiaeio kuko nanjye mu by'ukuri kuko namukurashinge yarandongora numva ndishimye ndavuga turi rero ngiye kujya ndongorana mu nzozi ndongorana mu nzozi pe ndagenda njyaho mbigira akamenyera akageze transfera akongera nimba navuga ngo akigendera nimba nka navuga ngo nkabyuka. Noneho hari nk'igihe uri kubona nk'ukuntu mu nzozi abantu umuntu ushobora kukomangira nka mu gitondo kuko akenshi uzarebe iyo uri kurota utuntu twiza uturota ugiye gutya bankomangira nabyuka nyine ntarangije ntacyabaye nabyumva umubiri ko navuna ngo iki mva nyine umugongo hari ukuntu nyine umuntu akurongora nshobora kuvuga ngo akurongora nabi. Hari pozisiyo aba agomba kubanza, hari n'iyo aba agomba azi agomba gusorezaho. Uwo nguwo rero yari yumva yari porofesiyoneri akamenya ati ndabanza iyi pozisiyo nze gusoreza kuri iyi kuko hari igihe akurongora pozisiyo imwe cyangwa ebyiri zisa n'izivunanye ariko iya gatatu ikaza bisa nk'aho iri kukuruhura uwo mugongo cyangwa amavunane. Noneho bankomangira mu gitondo kwa kundi bakubyutse babereye mu nzozi nziza nkabyumva ko umubiri wanjye navunaguritse mu by'ukuri umuntu twayoboranaga mu nzozi cyangwa yabaga hari n'ubundi yaje akakinye bakagera. Iyo sitori yanjye yari ukuntu narongorwaga n'umuntu mu nzozi gusa igihe cyaje kugeraho mbona ko ari ibintu byo kwibeshya mbona yuko ndi kwiyangiza ubwenge. Naje kubona ashobora no kuntera inda mu nzozi reka gusa uko mukina ntabwo umuntu ubasha kunyaza mu nzozi ejo ndi sinzasanga natwise mubwiyo nzavuga ko nayikuriye ahubwo ashuti. Nuko byagiye binshiramo cyangwa kwa kundi urabona kashinga umuntu umufitira bitewe n'ukuntu ateye cyangwa ubona ukuntu asa ukagera aho ukumva uramuhaze. So kuvuga ngo namukundaga biri dipuri bigera aho numva nyenda bihaze neza.
nuko bisa nkaho yagiye agenda gusa banza nyine yarazaga mu nzozi zanjye kenshi bitewe n'ukuntu namutekerejeho isuku cyarageze birarangiye gusa byari bityo kurongorwa mu nzozi nta muntu wagucishijemo ijisho ngo avuge ngo uyu nabonye ubusa nawe atazi ko yakurongoye noneho wabyuka ugasanga yanakunyaje muri seriwari wabyumvise yabikumva rero nongeye kongera kubikumbura nzongera mutekerezeho mwihate cyane nongeye nibuke ibyo mukundira nubwo binyangiza ubwonko nyine numva nagenda nkamushaka noneho tukabikora biri ofisho ariko nongeye kumukumbura nzongera mwihate nongeye ndebe ibyo mukundira nongeye ngaruka ndongore kuko nasanze iyo sisiteme so mwakoze kubana nanjye ikiganiro naho ubutaha bye.